ubundi Nyambo ni umwana kuri jye, cyane muto ariko cyane. Nyambo abantu barihangana Ihangane ku ijambo ngiye mumenyeho. kuvuga, njyewe Nyambo ni mama. Yamenyekanye ku izina rya Miss Nyambo, yakinnye mu mafilimi menshi agiye atandukanye, aho yamenyekanye kuri Kiramani Empire. Muri iyi minsi rero abantu benshi bari mu gahinda kuko ashobora no kwiyahura. Akigaragara we n'umukunzi we Richard, hagaragaye amafoto menshi batera komentari zigiye zitandukanye, gusa bamaze kwanzura yuko afite inda, aho yahisemo kuba yashobora kuba yiyahura. Umunsi umwe nagiye kuri seti, Manike yari yaravunitse ariko akina, nari nashoje nyine gukina, mbwira Nyambo ndamubwira rero nashoje reka njyane na mama Manike kugira ngo ntegeshe icyatanu ahubwo yampe lift. None se uragenda utariye? Ndamubwira ntacyo ndarya mu rugo. Uko bivugwa ndetse n'abantu benshi barimo gutanga ubuhamya, abazi Nyambo bamuziho nk'umwana mwiza, umuntu wubaha ndetse umukobwa witonda, akaba afite ikinyabupfura. Bityo rero bikaba byababaje abantu benshi, abadamu, ababyeyi ndetse n'inshuti ze, bose bari kurira Nyambo mu bihe bitoroshe. Yagaragaye ku mafoto ari kumwe n'umukunzi we, gusa umukunzi we byagaragaye ko yari amufashe ku nda. Icyo gihe yerekanaga abantu benshi ababwira yuko ese ibi ni ibiki? Abantu benshi baribaza bati kuki Richard arimo kwerekana inda ya Nyambo yonyine? Ese ibi bibaho cyangwa n'ugiye gusimbura The Ben? Gusa na The Ben ntabwo akibikora. Nyambo yabwiye umushoferi ngo buretse kugenda, nta nubwo azi ko ibyo bintu byankoze ku mutima. Yaragiye ajya mu rugo, anyana ibyo kurya bishyira muri porotamanje, afata n'isahani n'ifoke azanira mu modoka, arambwira mami ugenda urya mu modoka. Mbega akana keza. Kuba Nyambo afite inda gusa n'umugabo we ntabwo yoroshe, kuko biravugwa yuko afite undi mugore. Yagaragaye sinzi undi mugore barimo gutera igikumwe, ayo mafoto nayo yacicikanye hirya no hino. Rero nta nduru ivugira ubusa, Nyambo ubwo byose byamubabaje. Gusa twavuga duti Imana ibafashe muri ibi bihe, kuko ibi ni igihe c'amage. Musengere Nyambo kandi inshuti ze zose mukomeze mumube hafi, ntaze gukora iryo kosa ryo kwiyahura. Cawu cawu naho ubutaha.